Abana haba amagemu menshi, baba bari gukina amagemu. Sura umuswa aracyaro pisto, narangije gukaraba amana, ariko sura cyarura ko. Sobanukiwe wowe wahereye umpamagara, ubundi wowe wagiye wihangana ugategereza amana. Ashijya se mwana. Shahenda yawe ni umusa kera, arya ibyo urya wawe. Ase ubu ibiryo wabibona Urabirya ko- wenyine se ubundi? Zarariye yawe. Ah, ndayakunaniye, genda ushyiraho byinshi mwana, twahaza umuntu koko. Ibyo uba waririye wahereye mu gitondo, ryabyutse mu gitondo rya kugeza na n'ubu uracyari. Kwaro gusa mwana, nta. Nta wakurenganya, rudarwanya niko rungana. Ugize ngo icyo ushaka kurya wenyine, mpereza nanjye nirire mana. Njye nazanye ngo dusangire, mpereza nikoreremo. Mpereza wariye niyo nyinshi. Ariko mani ti mfite n'ibibazo, niba wibuka za ngurube eshatu z'umukara naguze rero, nagize gutya nzohereza mu cyaro, zarwaye mu ryamo. Muryamo? Kutambaza ngo byagenze gute nyuma ko zirwara. Nyine mbwira, wakabaye wambwiye. Apo, Ibiki? Salama wangu. Salama. Umeze bite se? Wikuje akanwa cyane undi ibifiriti. Umva mbabwire. Ngiye Baguhaye ibyawe ngiye se? kubasaba ibintu bibiri byonyine. Nta kimwe, bibiri. Ibiryo se ku buryo Ibyo bose pisto. ubundi ibiryo? Icya mbere, mu minota 2 mbe mbabuze hano. Icya kabiri, uri kumva? Icya kabiri, mwana muguriza amafaranga. Mumbabarire mugurize amafaranga. Wowe uranyirukana ngo none ngo Oya, mfasha, mfasha. Umva, genda. Iyi nzu ntabwo Aramvugishije. Ni nayo mpamvu nje niruka. Arambugishije. Arambwira ngo mwana ngarashye. Ninde se? Wa mukobwa mwana. Ibyo ni nde? Umutima ashobora kuba arwaye Wamfashije amaboko ma. gusa nyumvira ibi. Iyo Mbonye ukuntu aza yirukanka. Nguriza nibura utu ngutu. Sibyo? Utu. Ni iyo byaba 1000. Mfasha mwana. Urumva agiye kuza kunsura. Sibyo? Nibura bibiri byonyine. Bibiri. Ariko manana, reka nkubwire, urayibuka ejo bundi ikibazo nakubwiye? Iki? Usanze aricyo ndi kubwira na kaboro uyu nguyu. Ikihe se Ejo bundi nagize gutya ngura ingurube eshatu nzohereza mu cyaro, urabizi. Icyo cyo ndakizi. Umunsi bazijyana kwa muganga, amafaranga nazitakaje urayasi, sinabigurisha. So ubizi se? Nta na bibiri se? Kugeza na n'ubu amafaranga nazitakajeho kwa muganga ziri mu bitaro, na n'ubu ntabwo nayabona pe, n'umushumba wazijyanaga sha ndakurahiye nabuze nayo namuhemba. Basi. Sibyo? Nyifashiriza wowe. Tuzamusobanurira. Uyu nguyu ibibazo bye n'ubundi bihoraho. Ntibijya bishira. Nyifashiriza. Bibiri byonyine. Wibagiwe Sibyo? Bari hafi no kuza. Wibagiwe amafaranga natakaje kuri mushiki wanjye ejo bundi arwaye? Ahubwo ikintu kimbabaza nuko yanahukanye. Ubu ngubu arimo aranambipa ngo ngire icyo mumarira, nta n'amafaranga afite yo kumuhamagara, nabuze n'ijana. Ahubwo sha wanije cya giciro mwana. None se uransubije? Ubu koko ubu tujya tubwizanya ukuri, ubu koko habura n'umuntu na bibiri koko? Ubu koko nzagire ubu se nziyahure cyangwa nzagire? Gereka mbabwire, sibyo? Kubana namwe ndabona birimo binanira, sibyo? Birimo birananira. Wowe ubana n'abakize. Utafasha umuntu. Wowe nyine ubwo uriha abana bakize. Kubana n'amagare gusa. Sawa. Nimureba, urabona atampamagaye? Reba, urabona atampamagaye? Mufate nyine, hari ukundi se wabigenza? Aro, ntabwo ukije. Hanyuma se ubwo ngubwo urabona ibintu nkombeje? Jewe nari nakubwiye ngo oya. Jewe dore reka nkubwire ibintu nakoze. Jewe nabaze inkoko yanjye nakundaga bya hatari, ndayibaga ku bwawe, neka ifiriti, icyo ni icya kabiri, ngura amakaziye ya fanta, ntumira n'inshuti zanjye, mbatesha akazi, ntabwo nagiye mu kazi. Urabona ibintu unkoreye? Ubu ngubu unisanganye igihe twavuganiye, nta nubwo ari nacyo gihe uzi, none nta nubwo ukije. Ubwo se urumva utamemukiye nyine? Ubwo nyine nta kundi nabigenza nte? Oya, ariko ujye ubaseriye ze, ntukabe wa mukobwa babandi b'i Kigali wambeshyaga. Oh no! None se ubwo uri? Ndi hafi y'aho ngo ku gipangu. Urihe? Ngiye kuhagera. Rero mbwiye buryo mbwiye ngo uragiye, buryo mbwiye ngo uragiye, nahise mfata akamoto. Uri kumva ko ndi no kuri moto, ntabwo ndi kukumva neza. Ese ibyo bintu ndi kumva ni ibiki? Kubera umuyaga. Ibintu by'aya moto ndi kumva ni ibiki? Moto. Oya, ubwo ni abana haba amagemu menshi, baba bari gukina amagemu. Ahubwo subira ku muhanda hahandi moto yagusize, niho usanga ndaje magusanga. Okay, sawa nyine, uraza kumbwira. Ntabwo ntinda aho nari ngiye. Okay. Sawa, ubwo nuko bimeze.